akantu kangana urwara katanagaragara kari munsi ya sinapi kiyo twa deperi se kagarukira hano niko kantu kagiye gufunga ubutumwa bwiza. Aya si nibyo gusa kandi bazanapfa ntabwo bazahoraho nk'iki byanze bikunze hazaza impinduka nta. Bakunzi ba ibyishimo TV turabasuhuje uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ijyanye n'amabwiriza ngengamyitwarire cyangwa se discipline mu itorero rya ADEPR. Ni amabwiriza yashyizweho n'itorero rya ADEPR yashyirwaho umukono n'abayobozi bakuru b'itorero rya ADEPR harimo umuvugizi mukuru waryo Revera Karuranga Ephraim. Muri ayo mabwiriza rero yashyizweho n'itorero rya ADEPR ku gice cya gatatu harimo ibintu byerekeye no kuramya no guhimbaza Imana. Harimo igika kivuga ko ibiterane bigomba gukorerwa mu rusengero cyangwa handi torero ryateguye. Ni ukuvuga ko ibi biterane abantu basanzwe babona mu mahoteli n'ahandi hantu abahanzi bo babihitiyemo mu itorero rya ADEPR ntibyemewe. Hanyuma indi ngingo tuza kubaza umushyitsi wacu umutumirwa wacu ni ivuga ko nta muhanzi wo muri ADEPR wemerewe gukorana indirimbo n'undi muhanzi wo murindi torero ritari ADEPR cyangwa se korali yo muri ADEPR itemerewe gukorana indirimbo na korali yo murindi torero ritari ADEPR. Icyo ni ikibazo cya kabiri tuza kumubaza. Ikibazo cya gatatu rero ni ikijyanye nuko nta muhanzi cyangwa korali yo muri ADEPR yemerewe gukorana igitaramo n'umuhanzi cyangwa korali yo murindi torero. Reka twegere Evangeliste Steven aduhe ibitekerezo bye kuri izo ngingo nk'umwe mu bagize itorero rya ADEPR akaba n'umubwiriza butumwa muri iryo torero. Rero navuga ngo ibyo byizwe na Petero utarahishurirwa. Uwo ni umwuka wa Petero utarahishurirwa ataragira inzozi zikomeye zo guhishurirwa ngo natemagura bage byose arye. Rero aho ni Petero utarahishurirwa, ni umwuka wa Petero atarahishurirwa kugera ku rwego Petero yahishuriwe. Aravuga ngo mbonye ko mu mahanga yose abakora ibyo gukiranuka Imana irabemera, mu mahanga yose, mu ndimi zose, mu moko yose. Ikindi, uwo ni umwuka w'idini. Idini ribabaye umunsi kuruta umuntu. Wibuke Yesu yagiye ananiza amahame y'idini, akiza abantu ku isabato. Ibuka akiza wa wundi wari umaze imyaka 38 ku kidendezi. Ubutumwa bwa Yesu uko bwanononsowe na Yohana. Usome ibice bitanu urebe. Akiza umurwayi wari umaze imyaka 38 ku kidendezi, amukiza ku isabato. Abantu bagatangira ngo kuki yamukishije ku isabato. Bababaye isabato, bababaye umunsi kuruta umuntu umaze imyaka 38. Idini rero niryo ribabara umunsi, niryo ryakora ibyo, niryo ryashyiraho ibyo nyine, ni idini. Ariko ubutumwa bwiza burenze imbibi bukatirwa, burenze imipaka babushyiriraho. Ubutumwa bwiza burenze amabariyeri bakora, bize amabariyeri bize iki. Ntabwo bakabaye bashyiraho umupaka cyangwa ngo bashyireho bariyeri, ahubwo wenda bakabaye biga inyigo y'amadodani, bakiga speed governor mu bakozi babo wenda, cyangwa se baririmbyi babo cyangwa mu makorali yabo bakiga speed governor, mu buryo bayishyira mu bw'ubutumwa, mu bahanzi
cyangwa bakabashyiriraho amadodani, ariko gushyiraho dodani ntabwo umuntu aba akubuza kujya iwe ujya, nta nubwo umuntu aba akubuza aho ujya, ahubwo dodani wenda ni kugira gute kuganiriza abantu, nizo nita dodani. Bagashyiramo ibyapa bya hano ngo hagenda 40, 60 ya nyigo yo mu muhanda nyine, bakaba ariyo biga mu bakozi babo. Ariko kujya kuvuga ngo ntukore igitaramo ngo ntujye kugira ubutumwa bwiza, si akantu wafungiranira mu kintu cyitwa ADEPR gusa. Ubutumwa bwiza si ikintu wakingiranira muri Zayoni, kari akantu kitwa Zayoni kari hasi y'ikintu bita ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza burenze idini, burenze igihugu, burenze umugabane, ubutumwa bwiza burenzeho utuntu biga. Rero igihe kizabereka ko bibeshye, hamwe n'igihe bazajya babona ko bibeshye. Havuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, iyo jambo ngo abari mu isi cyane, urakura monde ugashyira monde, urashyira monde ugakura monde, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Aho amadini ageze rero arakuramo iyo udasengeramo, ugakuramo abadasengana nawe, ugashyiramo abo musengana, ugashyiramo abakuyobotse, ugakuramo abanze kukuyoboka babasengera mu yandi. Ikintu cyica ubumwe bw'amatorero cyangwa kikica ubumwe bw'amadini cyangwa kikica ubumwe bw'abantu bakorera Imana cyarabarangije. Niyo mpamvu ibintu byabo bidashobora no kurenga umutaru, azajya bikarukaho imyaka myinshi, nta cyiza kizaza ngo kibasige. Urabona amadini jenoside iraza bakayikora, nyamara ngo bize Imana ngo barasenga, bivuze iki? Nta macakubiri yuzuye gusa. Kudakora n'ibitaramo nabyo mbibonamo umwuka mubi cyane, mbibonamo kuba abadeperi badashobora guhura n'abazayoni ngo korari Azafu ihure na Hoziyana zikora igitaramo ahantu hamwe zihembura abantu, cyangwa ambasada zikorane na Sharon bahembura abantu. Umwuka watanye ibyo bintu mu minsi ishize nabonaga byabaye, nkajya ngira ngo Imana yakoze ikintu gikomeye, abahumekeye beretswe, kumbi bazanye ibyo. Reka da Hoziyana yagiye kwa Antoine ngira ngo wenda habaye ihishurirwa rikomeye, none iyo bitekerezo ikintu cyica ubumwe abacyitondera. Ahubwo ikintu kikubwira ngo ukegera umuturanyi ngo ntugasangire n'umuturanyi ngo ntukavuge rumwe n'umuturanyi, bibuke ko ari Abanyarwanda. Njyewe nimba nagiye restoration imvuye muri ADEPR nkajya ku restoration cyakorari ikajyayo cyangwa umuhanzi akajyayo, yego ahubwo na restoration yakabayeza muri ADEPR, tukakabaye tubona amasasa aza kwigisha muri ADEPR, tukabona Gitwaza aza kwigisha muri ADEPR, tukabona Abayisraheli Mbonyi baza kuririmba muri ADEPR. Ibyo ni umwuka mubi, ni umwuka mubi, kandi ibintu bizahinduka, ntago aba bantu bariho bazahoraho, ntago abari mu ngoma bazayihoramo. Si n'ibyo gusa kandi bazanapfa, ntago bazahoraho. Nk'iki byanze bikunze hazaza impinduka, ntago ari Imana ngo bahoreho, sibyo?
rero kintu cyangiza ubumwe cyo ahubwo gifite n'undi mwuka mubi cyane urenze ubumwe mu Rwanda ubutumwa bwiza bwakabaye nta mupaka nta guheza abantu bakorera hamwe atari ibyo n'ubuyobe bukomeye cyane gushyira umupaka ku butumwa bwiza gushyira umupaka ku ijambo ry'Imana cyangwa ubutumwa bwiza bunyuze mu ndirimbo kubushyiraho umupaka n'ubuyobe bukomeye cyane kandi bugambiriye kurwanya ubutumwa bwiza n'abanzi b'Imana n'abanzi b'umusaraba bo bafata ibyemezo nk'ibyo ku butumwa bwiza burenze akantu k'akadugudu bita Israheli none akantu kanga n'urwara katanagaragara kari munsi ya sinapi kitwa deperi se kagarukira hano niko kantu kagiye gufunga ubutumwa bwiza aya